Ntabwo bishoboka. Wanteze, wantegeye iwanjye. Jyewe? C'est ma femme, non? Oui. Umugore wanjye. Hose none wize no kunywa inzoga koko? Umwana wanjye ari hehe rero? Nakubwiye ngenda saka umwana wanjye, nta kindi. Umwana wawe se ari hehe nyine? Eh? Bazuze kwanza, zuze. Wiriwe neza. Nakubajije umwana wanjye. Urimo uranyica, urimo urambabaza, ikuze mu kabyara, urimo urambabaza. Ndakubaza, umwana wanjye ari hehe? Akoze umwana wawe ko ni umurinzi we. Umwana wanjye ari hehe? Nibyo ubaza, umwana wanjye ari hehe? Wiki? Urashaka iki hano? Ni icyo ushaka? Nimba utaneze ngo unyice, urashaka iki? Iki? Uranywa inzoga iki gihe kuri aya manywa y'ihangu, ukaza uri kumubita. Ndayiguriye, sangiye n'inshuti turayigurira. Ikibazo ufite ni ikihe? Nitwa Mutesi, ndi umukobwa w'imyaka 20, mu rugo ni i Gasabo. Mfite abavandimwe babiri, mfite musaza wanjye ndetse na mukuru wanjye. Nakuze nazi mama, gusa nakuze mbana na mukadata. Yamfataga neza, gusa nk'uko mubizi abeza ku isi ntibaramba, yaje kwitaba Imana. Nyuma yaho data yanzaniye undi mukadata ariwe tubana ubu. Yambereye inzozi mbi mu buzima natekerezaga. Iwacu nakuze ndi umutoni, gusa ubu byarahindutse. Amaherezo y'ubuzima bwanjye nanjye ubwanjye ntayo nzi. Bayigure. Ikibazo ngewe, umwana wanjye ari hehe? Ariko se umwana wawe ndi umurinzi we? Eh? Umwana wawe ko yagiye nanjye ntazi ahantu ari, ni nk'uko nawe wabimenye. Yagiye hehe? Rwose ntabizi ahantu ari. Yahunze iki? Koko. Yahunze iki? Genda kubaza, umwana wanjye ari hehe? Genda. Umwana wanjye. Urashaka iki wowe? Urashaka iki? Bose bigenze gute? Urashaka iki? Koko muri imyaka ingahe koko? Urambwira ahantu umwana wanjye. Ariko se umwana wawe ni ukuri kw'Imana gutana? Umwana wanjye ari. Serine! Umwana wawe kuko nzahana ari koko, urimo urambwira ngo umwana wawe ni jyewe umugenga umwana ungana kuriya ni igitambambuga. Wowe Serine na kiriya gicucu cy'umukozi, murambwira ahantu umwana wanjye. None se reka maze nkubaze, kuko urambwira uriya mwana we ukuntu angana yavuye hano, nawe ubizi ko yahavuye, wigeze ubona? Yagiye. Ndabizi ahantu yagiye. Yagiye. Ntabwo nzi ahantu yagiye, ni ukuri kw'Imana ntabwo nzi ahantu yagiye, ni ukuri. Nawe uraje. Akira, akira, akira. Ndi ukuri kw'Imana. Rekera mama, rekera mama, rekera mama, papa, Ndekera umwana, ni ukuri kw'Imana. Rekera mama. Umwana kuri mama, umwana kuri mukuru kuko reka maze. Mbahaye umunsi, one day, mwambwira ahantu umwana wanjye, bitari ibyo namwe murapfa. Ngaruka. Ntabwo nimundebe, ni ukuri kw'Imana, ukuri kw'Imana. Nubona izi nkoni ndiye, ariko nanjye ngize Imana nkamufata, wareba pe. Kuko yagiye he? Yari yanyura basi ngo mbimenye. Musa ntabirenze mwana. Ntabirenze se mu rugo? Ngiye mu rugo simba nshaka nyine, nuko mba ngomba kuza kureba ababyeyi, ariko nyine biba biri aho, mba nkumbuye no kuza aho ngaho. Aho ngaho buriya ndahishimira cyane, ntabwo ari mu rugo, ntabwo njya mu rugo. We, umva mwana, uretse umva, reka nze muvugishe mvugane n'umuvandimwe hano. Sawa. Ubuki? Nditahiye. Uritahiye? Cyane cyane. Abagira iyo bajya baragenda. Uratashye? Yego, kubera yuko habaye iki se nyine, niki kintu gitumye utaha? Nyine mabuja ndi kubona nyine ntabwo tumeranye neza. Inde? Mabuja, mama wayo. Mama? Ntabwo mumeranye neza? Shabagira iyo miki. Ubuse mama ntimumerana neza we. None se kankubwira. Mabuja naramubwiye ati mama ararwaye. Mabuja arambwira ngo namenye ngo ikirahure ndi kugihanagura kandi ntanabishakaga, atari n'ibintu byamvuye, hatari n'ubugome bundi, nisanga cyamenetse. We yanga kumva ububabare njye mfite, we yumva ububabare bw'ikirahure cyamenetse. Ariko mana, none se mana akabigaseko nk'akeza koko. Usenda guhamagara nawe ukanseka. Mbabarira kweri, zikunsekeje n'amarira akaza. None se mbona ijisho ryikoreye. Mbareka nkubwire rwose. Uretse nseka. Mana. Nkambwira. Gusa reka nkubwire. Nagiye kuguhamagara numva nimeze nabi pe. Ahubwo ntabwo nari nzi ko wanatinyuka gufata nimero yanjye ngo uyihamagare. Nari nzi ko nayisibye. Gusa nturi inshuti yanjye ntabwo ubizi. Uzi ko nimero ya nayo nagiraga. Urabona papa Mutesi noneho. Yaduha ingeso yo kugira ngo ankubite. Papa? Papa Mutesi. Utambwira ko ari wakugize gutya. None se wangira gutya n'indi tutabana hano. Ariko ubwo uzi ukuntu usa. Yaduha ingeso yo kugira ngo ankubite. Arimo arankubita Mutesi yagize gutya aragenda araturongera aragenda. Ubu naramushakishije ndamubura. None rwose. None reka nkubwire rero. Nta muntu wamenya umuti nibura wo kugira ngo ushike umuntu. Ugize? Uvuze? Ndavuze nti ntabwo nibura wamenya umuntu washika umuntu tukamenya ahantu Mutesi ari, kuko ni ukuri kw'Imana agiye kuzanyica. Ariko nashimishije. Reba ukuntu usa. Ariko se wambabariye wowe gukomeza kunseka kuko naguhamagaye nkwizeye, ubwo kuko uri kunsekera iki koko? Kuko ngubu nenda nk'ubu turi ku mutima. Mbabarira n'ukuri kw'Imana, mbabarira rwose noneho ni ibya mbere n'ubwa nyuma nguhamagaye, ariko uri ikintu wankorera ni ukuri. Umva aho uburira ubwenge. None se ubu rero bakugize gutyo bakumenya urujisho, ubonye aribwo nkikenewe. Birangira mbwiye yuko ngo ngiye gukora amezi abiri atanyishyura. Yewe mwaka n'amafaranga makeya basi ngo noherereze Meri kugira ngo Meri byibura akomeze afate imiti. Yanga kubyumva, ahubwo atsimbarara arambwira ngo ngiye gukora amezi 2 ngo atampemba ntahembwa. Gusa ubu urumva ntazabivamo nk'umuntu waje gupagasa. None ufashe umwanzuro uratashye? Nakwitaye. Wamusezeye cyangwa ntabwo abizi, uragiye atabizi? Ubwo se icyo kirahure wamennye kizishyurwa nande? Kizishyurwa nande? Ugiye nyine gutyo nyine. Ubwo urumva ngewe hari ubwo mpembwe, urumva atatesheje agaciro ngewe ububabare mu mufite. Kandi numvishe uvuga ngo byari amezi 2 agiye kuzaza. Byari amezi 2 ugiye gukora kugira ngo uzabashe kwishyura. Nyine ubwo urumva ariko harimo no kuba nagera kuri mama nkamenya ikibazo mama afite, kuko mama ararwaye. Ibaze ko kugira ngo mbe ndi kuvugana nawe yumve agatelefone kanjye gatoya k'amatushe bampamagaye ahita agenda nagafata ahantu akajya koko. Ubu nta nubwo nzi amakuru ya mama, ntabwo nyazi. Nese ubu ntabwo ntuje rwose. Uratashye ngaho igende. Ntanagenda. Nyine genda genda ngaho genda. Kubera yuko ntabwo nakora. Nubone ndi guseka ngo ugire ngo ni ukuri ndakwinginze pe, ndakwinginze rero ukuntu wabigenza. Niba hari ukuntu wabona, ni ukuri umuntu waba ufite umuti wamushika, nicyo ngusabye, amafaranga ndayabona. Umva rero nkubwire, hama hamwe uri kumva, ubu gahunda zawe zose nazivuyemo, nimero yawe narayisibye, ikindi ntuzongere no kuntekereza. No kuba watekereje kumpamagara ngo ni ibyo ngibyo ngo uje kumbwira. Ni ukuri mbabarira, ni ukuri noneho aranyica naramukaje pe. Erega uri kurira. Ni ukuri aranyica. Uzi ko uri kurira umuntu utagufite n'impuhwe na nkeya. Ubu iyo ukoresha inama nakugiriye mbere ntabwo uba uri kurira gutyo. Cyakoze uba uri kurira y'ingona, uri kuvuga utaragiye umugabo wanjye, mama arapfuye aragiye. None wambare ukanyumva koko, wambare ukanyumva irya mbere n'irya nyuma, nibura ndebe ko nabona uriya mukobwa. Arasa yasinze ku manywa, ubu ngubu nta nubwo arimo aracuruza. Yatangiye kukujwibura amahamwe. Ubu ngubu rero ikintu gikurikiyeho uri kurira utarahukana ushaje. Ega maskini hose kuko ubwo wambabariye ukomeza kunseka gutyo koko. Umva rero nkubwire, okay, ntabwo nongera kuguseka. Hama hamwe ukubitwe, nubona inkoni zikurambiye uzinge. Nukuri ndakwinginze, ndanagupfukamira. Oya oya haguruka, oya mbabarira, nukuri kwimana. Cyakoze reka nkufotora ako gafoto nkajyana. Oya mbabarira, ibyo si nibyo nakubwiye. Oya ndajya nkwibuka, hakuribuka twicaye aha ngaha nkugira inama, warangiza ngo natitiye, ngo nagize ubwoba, ngo nagiye kumuha. Wese ko atagize ubwoba bwo kukugira gutyo, menya ko nta muha kigufitiye. Niba umukobwa we noneho numva ngo yarabuze, urapfuye ahubwo wowe. Fata Serine hakiri kare, aranyica nukuri noneho niyongera umujyane mushaka iyo mujya. Ariko hajya ureka kubitigutira. Ariko mwana reka tujye tubwizanya ukuri. Urumva ufashe inzira ugiye mu cyaro, kuvuza ibyo bibazo byose se mama wamushyiriye. Basi byibura rero kireka nimba basi byibura uramumbwirira, sibyo? Genda mwana, reka ibintu by'ubugoryi. Nk'ubu reka nkubwire, nk'ubu byonyine reka nkubwire, nk'ubu byonyine akubonye uri muri ibi bugoryi wamukirwa ni. Genda ugiye gukora we. Ntabwo mbizi. None se mame, ubundi Mutesi yagiye he? Ngaho nyumvira, nabyutse mu gitondo usanga yahambira ibyo yagiye, ndashakisha ahantu hose ndaheba, ku buryo hari n'inshuti ye yaje ahangaha ngira ngo bari kumwe, reka ta, ntawe bari kumwe. Ese mame, ubwo si we wamwirukanye? Namwirukanye gute se, ko uzi wenda ibyo namukoreraga ngira ngo uwo umbikorere wowe? Ese ubundi ni njye wakakwiye kubibaza, ahubwo ko ari njye wakakwiye kubaza, ese ko mwaganiraga, ko ari urungano rwawe, bimeze bite, yagiye hehe? Mame, ngewe ntabyo nzi. Ubusa ngewe ntabwo nakwirukana umuvandimwe wanjye. Ngewe ntabwo mbizi, ntabwo nzi ahantu yagiye. Si utangiye kuntaba mu nama? Nese kugutaha mu nama gute mama? Ibintu byose se wakoraga ntabwo nabaga mbibona? Nyine se urumva, nari nzi yuko dufatanyije, nari nzi yuko mbese ndi kugushakira ibyiza biri imbere, none ngaho nyumvira nawe ukuntu uri kumbwira. Nyine mami, nabikoraga nyine kuko ari byo wabaga ushaka, ntabwo nari nzi ko umuvandimwe wanjye azagenda akabura gutyo. Utangiye kumpinduka rero. Ntabwo ari ukukwihunda. Yagira gutya akagukubita ukaza wirukanka, ataguhaye ibyo kurya wari waritetesheje, wari warigize uwundi, ubu kuri kubikora noneho kubera ko utari kumubona, none utangiye kumbwira gutyo koko se? Genda, umva nanamwikumburiye ma. Ngo ugende ujye kubwira papa wawe ibyo namukoreye byose. Ariko mami, uzi ko ibintu byose nabaga mbireba, ibintu wamukoreraga, ibintu by'uburozi se wapangaga, ko nabyumvise.